Imana iguha umugisha. Ukoze Imana iguha umugisha. Hari ijambo wavuze ngo tugire ikintu dusaba. Ndagusaba kumbera umubyeyi. The festival. Nzi impamvu mwa bantu. Amen. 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 Kuba tanze nitwa Muhumure Justin Bienvenu. Harimo hano abanzi twasenganye kwa Yongwe. Imana ibahe umugisha cyane. Dufatire muri mi gatoya. Amen. Mukozi w'Imana murakoze ko mpuye umwanya. Iyo ngenda ntashimye nari kubabara pe. Naje hano mbabaye. Ndaza nicara hari inyuma mwana gahungu kanjye ngira ngo kasinziriye gatoya. Twicara inyuma na madame. Nukuri bimeze nabi. Byari bimeze nabi, akazi kari kahagaze muri Kigali. Umudamu wanjye ntabwo akora, ntabwo byari byiza. Meme n'imodoka yankuye mu rugo ni lift umuntu yampaye aratuzana tugeza hano arakomeza bwo sensa twari dufite bwo ntabwo twatuye twagomba kuyatahaho. Amen. Ariko uyu munsi mfite imodoka ngenda. Amen. Imana ishimwe. Amen. Mukozi w'Imana wavuze ijambo rimwe nari nicaye inyuma nteruye akana ngo we wa mugabo we ufite akana ngo muri kurebana mu maso ngo ntimuzi uko bimeze mu rugo rwanyu ngo ariko hari telefone ugiye kwitaba. Haleluya. Hari kuwa gatatu uwo munsi ndabyibuka. Mwihangane ntabwo turi gutwara umwanya ariko mu mitima yacu harimo amashimwe. Hari Uwiteka wabikoze kandi uko yabinkore nawe yabigukorera my friend. Amen. Arabivuga yabivuze hari kuwa gatatu, hari kuwa kabiri, noneho kuwa kane y'amasengesho ya kuwa kabiri numva telefone irampamagaye. Ni wewe Muhumure? Yego. Tugusabye kuzaza aha naha ugakora ikizame cy'akazi. Mu minsi ngahe nta gihe giciyeho vuga utamina. Nibwo nahise ngenda nta byangoye. Iby'Imana yakoze biba ari ibintu birenze uko twiyumviye. N'umudamu wanjye sinzi uko nabivuga. Bankrashije muri classe ndagushimi y'umugambi ufite ubugingo bwanjye. Ndagushima Yesu kuzi icyo Amen. Nukuri ndashimye yumve yoka byara ko nyishimiye. Byari bimeze nabi ariko uyu munsi turicara gote madame tujya ahantu turya gakoko. Haleluya. Umva ukabyara urazi kuba umwana we yagusaba ikintu ntubashe kukimo. Papa nkumbuye iki? Papa nkumbuye umugati. Birababaza mwabagabo mwe muri hano. Ariko uyu munsi ko ntashye n'ahantu umugati kubera Uwiteka Imana. Amen. Iyo yabinkoreye uyu munsi ushobora kuba wicaye hano ubunana. Amen. Nta kigaragara kakanya ariko hari Uwiteka wanyibutse nawe yakwibuka. Don't worry, humura. Amen.
nkashimira umugore wanjye, mfite umugore wihangana mu bukene bwose. Iwabo ntibigeze babimenya, twabayeho gutyo tukabyimenyera. Imana iguha umugisha. Mwabadamu mwe namwe, Imana ibaha umugisha. Amen. Yumve ko nshimye Imana, mukozi w'Imana, Imana iguha umugisha, ikongera amavuta. Mwabantu mwe, yego mushobora kuba mwenda mumenyeranye nawe, ariko ntimuzagire kumenyerana ku ijambo azakubwira. My friend, ushobora guhusha ikintu yavuze kubwo kumumenyera, kumva ngo aha ni wa wundi nsanzwe nzi, ni wa wundi dusangira, ni wa wundi ngiwe nkarya ubugari. Ibyo ni ibyanyu by'ubugari, ariko hari icyo Uwiteka yamushyizemo. Ni ikiza. Uzamubara umbere inshuti, uzambere umuvandimwe, uzambere mushiki wanjye, uzambere mama wanjye, uzabukoze. Imana ibaha umugisha. Haleluya. Ayi ndashima Imana, ngiye kuvugira mu bantu birangora. Ndumva naririmba karirimbo gatoya kagakubira mu mashini. Shima Imana mutima wanjye we, shima Imana watuye, shima Imana uwe rudahemuka. Nari kure nta byiringiro naba narifite, amasezerano y'ibizaba. Nari kure y'Imana, ariko ubu igiye hafi n'amaraso ye. Ubu sinigera niganyira umwana w'Ihoraho. Wanguza amaraso ye, aramuna bihambaye. Oh yes. Uwera nahinduka. Wanguza amaraso ye, aramuna bihambaye. Uwera nahinduka. Ndashima Imana ihabwa icyubahiro kuko umushumba wanyu ntacyo mfite ntabwo. Imana igumugisha. Reka twongere Imana yacu amashyi.